kandi aba bora bariziranye gusaba gukorana biba bibaye bibi ni byiza kugira amasezerano byo rata kuko birafasha cyane kandi bira byiza yeah rero ndumva ngo jane yavugaga eh jane namubonye ya ndumva rero nanje nta kindi nakongeraho sho nta kindi ufite bakongeraho nta kindi nakongeraho uretse gushimira sinzi niba hari ikintu wenda yakongeraho je nta kintu yongeraho gusa ndabashimye kora ko wenda muje kumva aya makuru mwere mwese ku nkoranyambaga imihanda ibigira ibintu byinshi ariko kwa muteye nabi mukaza kumbaza ntago najya nta kintu mbatangarije ikibi nuko navuga nakoze iby'umuntu cyangwa mvuga ibitari byo ntacyo mvuga kibi ntacyo icyo ndeba twave mu rukiko ejo batubwira ko buri wese agomba kutagomba gusebya undi kandi simusebeje mvuze uko ibintu biteye uko mpimbajije namwe nimbaje nk'umusenya mbaje wowe ugaragaje ko ushaka ubwiyunge cyane rwose ariko we ntabwo aramutse abyemeye akora ibyo twasezeranye nta kibazo nahora nakikuriye rwose ntabyubahiriza neza cyane we akomeje gushaka iby'inkiko nta kibazo ihangane n'ubundi se ko ari njye wareze kandi hari kubabaye tabe ntabwo ajya kurengera iyo nabikoze rekora ko ari ibyo bari babaye kandi niyo ugiye mu rukiko n'ubundi babanza bakashaka ko babunganisha ku ruhande rwe nawe ibyo wakoze twagushimira sinzi niba wabwira abantu nawe wenda cano yawe uzaho ibiganiro kugira ngo bajye bakomeza ahubwo natwe tukazagusura cano yanjye yo cano yawe ngira ngo sinzi nishyashya ntabwo iratera imbere nk'izanyu ariko yitwa Sikitu TV Twumve tigo yo tugiyageze tigo nayo irimo kugira twumve ko icamo iciyemo Airtel ntabwo ikiri tigo none Airtel Allo Angeli uraho uri kuvugana n'umubyeyi bita Jane twifuzaga kuganira nawe kujyana akaganiro nawe gatoya ariko turi mu kiganiro kuri Jane na Bertrand kubijyanye n'inkuru tumaze iminsi twumva navuze nti umudamu mugenzi wanjye reka tuganire numve byibuze mugire n'inama cyangwa se tuganire kujyana ikiganiro gitoya hari ikibazo turabasuje neza bakunze bacu bo kuri Jane and Bertrand Show aho muherere hose mu bihugu bitandukanye nuko turabakunda cyane kandi murabizi ntago ari uburyarya aba diaspora aho muri hose murabizi ko icyubahiro cyanyu turakibagomba kandi turakibaha isaha none aha rero nkomeje gusuhuza n'abanyarwanda bari burasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru nuko turabakunda cyane kandi murabizi nanone by'umwihariko ntago nakwibagirwa bakoze subscribe share comment na like nibyo gaciro haraho birimo kuva hehe nabo birimo kugera muri make yabirimo gutumbagira kandi turabashima burya ntabwo turinda shima isaha none aha reka mbanze niba nabanza kwakira umuntu niba nabanza tukabanza tugasenga mimo kubona umushyitsi muze iyo tugiye kugira iyo tugiye kuganira turabanza tugasenga cyane rwose sinzi niba mwabanza
mubyimana nta mushitsi burimo ntawe rwose mwadusengera noneho tukabona gukomeza yego urakoze mwamana yacu turashimye cyane kino gitondo tuje imbere yawe biganiro tukana bitandukanye n'ukuri udufashe tuvuge ibidasenya ahubwo tuvuge ibyubaka komeza bari natwe rero naye ndishimye cyane kuko ndikumwe n'abashyitsi nabwa mbere tubonanye ariko ntekereza ko iyo tugiye kuvugira aha ngaha atari ibisenya ahubwo ari ibyubaka urakoze rero kugiye kudufasha bisabiza iyo Yesu amen amen urakoze cyane kudusengera kandi nakurishimye ntarakira umushyitsi reka mwambizi madame wanjye turakorana aha ngaha kuri Jane and Bertrand Show mu biganiro byose murabizi rero twasuye twabonye umushyitsi nawe aratwibwira kandi ndetse kumuvuga noneho atwibwire we ku giti cye kugira ngo twumve urakoze bashyitsi bahire nubwo muje mungana cyangwa se musanze hano mu rugo ntekereza ko ubundi muri rusange nitwa Sikiti Jerome nkaba ndi umutage wa Kinyinya Gasabo ubwo rero kuba umuntu usanze ari mu rugo ntabwo ndamenya wenda ngo muje gukora iki sinzi biraterwa n'ibyo muri muri Bumbasi yego murakoze murakoze cyane nkiraho hari ikintu ushaka kubanza kuvuga reka mbanze nkomeze ikintu cya mbere nshaka kubanza kukubaza mbere yo kugira ngo mvuge icyo tugiye kuvuga yego mwaba musengera hehe muri itorero urakoze cyane nkuko ikiganiro cyawe nanjye kitaje risengesho senya muri ADPR Gasafe hariya yego urakoze cyane rero mbere yo kugira ngo nongere nkugarukeho reka mbanze nakire umufasha wanjye nawe abanze abasuhuze asigaye ndabashuhuje mu izina rya Yesu amazina ni Jane cyangwa Jeanne nishimiye kuba ndi cyangwa se turi kumwe n'umutumirwa wacu cyangwa se umushyitsi wacu ariwe Papa Jeanne murumva ko ari umugisha kuba ndi kumwe n'umuntu unyitirirwa Papa Jeanne n'ukuri niko nitwa rwose ufite umwana witwa Jeanne nawe witwa Jeanne nitwa Jeanne Imana ishimwe cyane bye bintu biranshimishije cyane kuba nicaranye namwe nababonaga kenshi narimbazi kuva kera ariko ntari nakagirirwa amahirwe cyangwa se ubuntu bwo kwicarana namwe n'umugisha rero ukomeye kuba ndi kumwe namwe n'ukuri ndabizi neza turi bugirane ibiganiro byiza cyane rwose nta kibazo haje tubagana nk'umuntu ufite inararibonye mu buzima cyangwa se mu byerekeranye n'imibanire myiza y'abashakanye yego yego cyangwa se na societe nyarwanda uko ikwiriye kubana ngira ngo hari ni kwa nicyo kigano tuza kwibandaho abantu muri societe nyarwanda babana bate ese ingo z'abashakanye zibana zite ese nizihe ngo zemewe kuba zahabwa umugisha n'abantu uretse n'uw'Imana abantu baha umugisha izo ngo cyangwa se nizihe ngo abantu batera amabuye ngira ngo ni insanganyamatsiko y'ikiganiro turi bugirane yaba ari ibyo mfa kwa muri bumbaze gusa ibyubaka itari byo gusenya sawa sawa reka mbanze mpere ku kintu kimwe nakubaza ukitubona kuko n'ubwa mbere tukwakiriye kuri Jane and Bertrand Show ukitubona ukitukubita amaso ukabona uko tumeze just niki watwibajijeho nkibabona maze kugupresenta mbese uyu mudamu wanjye uvuga byinshi reka gusobanure neza nkibabona urumva ko rwa metode tubonanye ndetse na cyane yanyu ntabwo rero yinyizi urumva nese nibaza abashyitsi nge narwo nari nzi ko muri abanyamakuru nge ko na nyine mbona muraje nibaza abashyitsi umvise ko na madamu yabaye ikaze yazi ko muri abanyamakuru yazi ko abashyitsi benda basanzwe batugenderera gusa iki ni kishimishije nuko mu byo tuganira umbwiye ko wiganye n'umukobwa wanjye witwa Jeanne yego ubundi rero nkibabona n'ubundi ngiye nkunda abashyitsi cyane kandi nabaye ikaze bivuga ko cyaba cyose icyo tuvuga ni cyose
ntacyo cyo kivuke yarashetse kukubaza akimara kumpresenta ko ndu umugore we cyangwa se birashoboka ko hari utaturebye neza niba wakongera ukatureba reka rengubwira yashaka kutareka nkuremo na marinette ubanze undebe none uwo murebe yagupresenta ko ndu umugore we wahise ubona iki wahise utekereza iki oya yuvuze gutyo ibyo giye mbona nko umuntu mukuru sije se mbona ko ari umugore n'umugore sije se kare mbona ko nubundi aho muri kumwe ari kumwakundanye habindi narizo bindi umugore n'umugore yizikirenzaho ushaze gucumura cyane rwose cyase gucumuza murakoze cyane murakoze cyane eh nangi mpamvu nari nkumaje icyo kibazo nuko abenshi cyane baduteye amabuye batubajijeho cyane batuvuga ati ntago muberanye ntago mugize ute mwagiye mukuroga mwagiye mu bapfumu mwagize ute ibintu byinshi cyane biravugwa noneho tukazana ko twababwiraga ijambo rimwe gusa turababwira ati se mu nkiko divorce ziba nuko abantu baba basumbanyije imyaka nuko abantu baba bangana nuko abantu baba buri urugero rwose divorce iraba noneho badutera amabuye niyo mpamvu nari nkumaje icyo kibazo ndavuga ati se wowe mu mboni yawe ntago bya wenda wagize ukaceceka oya reka nkubwize ukuri kuko mama mushaka gutumuza umuntu oya uvugisha ukuri nta kibazo oya abo ngo bayivuze ni amakuru mu mihanda imihanda buriya ivuga byinshi siyo se ariko ku rundi ruhande iyo ukundanye n'umuntu sibyo si abantu babiri iyo mukundanye harimo abantu nyumukunda harimo abantu nyagukunda sibyo se icyo kintu cyonyine ntabwo akivangamo sibyo se nawe ubundi ntabwo ushaka kubuza abantu kuvuga ntabwo byakunda umwe avuga ibye undi akavuga ibye ariko iruhande rwanjye uko njye mbibona nta kibazo mbibonamo sibyo se ni umugore n'umugore ntabwo nitaye ngo ku myaka ntabwo nitaye ngo kwa mutangana ntabye mirebaho cyangwa no kumukundana yego kuko nuko tabizi nanye maze imisi imvugwa ni birebire kandi igihe mu by'ukuri na ndengana urebye ingano yanjye umuntu w'umusaza nkanjye akakuvugaho ibintu wenda sinzi na mujya mureba ku binyamakuru cyangwa social media za kino gihe hari abantu bari kumvuga rwose ariko ku ruhande rwanjye nta kibintwaye turaza kubigarukaho ku papa wanjye turaza kubigarukaho nitubona ari ngombwa ako turaza kukaganiraho ahubwo twakomeza ku bintu twifuza kumenya kugira ngo twungure inararibonye nanjye nagira ngo nkubaze umubyeyi niya nkubaze twagiye duterwa amabuye nubwo wabisubiyemo ukavuga uti abo bantu njyewe sindi kumwe nabo duterwa amabuye ariko nyamara turasezerana mu murenge turasezerana imbere y'Imana Imana ibiteraho kashe irabitwemerera ariko abantu ntago bagiye bavuga rumwe natwe hari abavuga ngo kubera ko murusha imyaka ntago byari bikwiriye kuba n'amahano yabaye mu gihugu cy'u Rwanda kandi dusanga umusaza w'imyaka 70 ashobora kurongora umwana w'imyaka 21 cyangwa n'ibiri ntihagire ikibazo kibaho ubundi ni ukubera iki umudamu yari ashatse umugabo aruta bibi kibazo ariko umugabo yashaka umugore aruta n'ibibi kibazo ubibona gute ubundi se kana bigarukeho sibyo se mureke tujye tuvuga ibiriho cyangwa se n'ibitariho cyane rwose hari abagereka n'abatagereka sibyo se ku ruhande rwawe we Bertin sibyo se nanjye mbibona gutya nabona ko wowe uri muto sibyo se nkabona ko umufasha wawe ari mukuru sibyo cyane ariko tugaruka inyuma gato ya turebe ujya mu murima unyumve neza aho ngiye kubihera ujya mu murima ari umushike sibyo ukayinguwa umushike warangiza guhinga umushike ugaturatura imbagara warangiza ugatera warangiza ukeza munyumve neza njye rero icyo ndi kuvugaho reka nkomeze
natangire ku ku murima w'umushiki utahengwa n'umuse numwe utangira ukuvunye si byo se aho utangira ukuvunye ukaruha ukora imbagara kuko mu rwiri ukaruha usanze ntabire ukaruha ujya gutera ukaruha gusarura akaremba bwiza kuri nawe ndakaniwe je beritari ariko yego ndagusubiza ubundi tubwishije ukuri ugiye guhinga umurima sibyo buretse mwiseka se utagiye guseka utagiye hari umushiki aka ni umurima usanzwe wera uhingwa sibyo se ari nkawe wahita mwiki watama au hinga bikuvunye cyangwa yajya horoshye eh horoshye magwa mashirisha ubwo rero imugo rwego uwo ngusha kujya mu mushike uwo ngusha kujya ahakomeye biramureba wowe witiye bo kujya horoshye horoshye ya cyane rwose urumva yes witiye bo kujya horoshye urumva ubwo rero ntekeza ko nta mpamvu uyivuga ukwe undi akavuga ukwe ako ari nkanje najya horoshya uyo njya akomeye cyane ha cyane kuko uwo mushije mu ushaka wiki suko na ye kandi ikibazo byose byera kimwe yes aho utangiriye uvunika wasoza nubundi uhera cyangwa se usaruye yes uwatangirira ahasanzwe hamenyereye basanga ari horoshye kurusha murakoze cyane hari abavuga se ko uwo murima woroshye hari aho uvuze ngo uwo iyo mirima yose yera kimwe hari abazaza bakubwira ko uwo murima woroshye ushobora kutazera ukaba uzarumbya kandi batari babona ko wari wawuhinga ngo urumbye cyangwa were abenshi ko batuvuze ko tuzarumbya aramubwire kurumbya no kutarumbya aratandukanye reka mabwize ukuri wese berite karame aho watangiriye sibyo se aho watangiriye reka nkubwe wowe wahereye wowe wahereye abandi bagereje bivuga gutya sibyo se sibyo se yes cyane abantu bajya bavuga batese gose nkaye muzehe rwose nk'ibyo no ubundi wowe ubona ubundi ubona wanashobora wenda ntari nawe rero aho ngereje undaza undi arakomeza arahangije aho ngereje niba ngereje undi akomeza ariko ndakomeza yes wakwemera ko ndakomereza aho wagereje iyo abaye ngombwa arakomeza nese iyo naniwe ntabwo abandi bakomeza ndaguru ariko niko byagombye kugenda uyu umuntu akomeje gukina imbwa akaje umusubiza ubundi niba ubona aho ngenda adashoboka wowe ngwino ukomerezeho mose no mukemuye cyane rwose ariko wamugana uzi ko ari byo kuko burya imirima ntabwo ihingwa kimwe nta nubwo isarurwa kimwe sibyo ushaka gusarura guhinga umurima nawe nka uhinga nkagusha gusarura ute n'impamvu wenda yuko nafumbiye cyangwa ntafumbiye ariko aho wafumbiriye naho niwe usaruriye nawe aho utafumbire niwo nawe usaruriye nta mpamvu yo kwikomplika rero kubera ko n'ubundi berite wowe uyivuga gutyo yabwira uti nafashe nakoze ahoroshye ahakomeye nari muhajyane ariko biryoshye rwose cyane rwose geni sinshaka guhinguye imishike yanyu ngiye nagiye ahoroshye kugira ngo byose bikemuke kandi bivuze gutyo ntawe ugerukaho kera ngo atubwire iryo jambo tujye turibabwira koko ya muze ngo twakoze ubukwe gake nk'uko shira bikubwiye byatubabaje kuba tutaragize kuba tutatumiye byatubabaje cyane oya muzantumire mu bindi biri mbese ni bihari se biracyahari yego niyo naza nani cyabaye cyamo no kuganira bose yandi bari bagasangira bakarya ubugari inyama n'iki sibyo se ubundi cyane ubundi igikome ni ijambo uvugire mu byakoze uwo munsi yego just hari cyo njya nibaza just nko muri ibyo ngibyo yaruvuze nibyo koko nkuko twavuze badutera amabuye cyangwa baduteraga amabuye nibaza ati kuki ibintu byinshi bibaye nk'uko babishyira
kubapfumu cyangwa kubarozi niba nirumve ko Imana yo yabikora ye baba we reka nkubwire liberté n'umufasha wawe sije sinzi niba nabyita abirabura cyangwa se reka mvuge abanyarwanda burya burya abanyafrika bagira ibintu byinshi bitandukanye just urumva ni kwa kundi umuntu abona yibyuhiye urumva yes aturiya yari ati buriya arya amasani 10 y'ubugari arya amasani 5 y'umuceri sibyo se yes kimwe nawe nuko yabona wimire gutyo numfasha wabata ha dore bwo ndasanga agiye kumuraguriza cyangwa se kugira ngo umugore amwemere umugore amuhaye igiti cyangwa se kugira ngo umugore amwemere yemere umusore wenda yakoze gukena gutyo cyangwa kurikira ibintu cyangwa kurikira ibintu akenshi biri barivuga cyane rwose cyane barivuga cyane n'ibyo nabyo ahubwo bavuga cyane urumva barivuga rwose bati buramuje nakurikiye cyane ifaranga siyo se kabisa rwose ariko ndabasanga nabyo da nawamenye nase mundi oye sinyabuze kandi sinanagiye gutse Oya muse ahubwo se wasanga nabyo da eh muse muse ari nabyo ubundi bya bitwaye iki nta na kimwe ahubwo ni byiza gusa yes buri utashaka nini kuba banabeshya aba ni bigo mihanda mungo nyambaga basakuza atariko ashaka amafaranga yes no ugize ngo ariko uyabona hafi tuvunitse icyo ashaka kintu iki ya bari kuna yamo ni we ubwo babivuga rwose pe Urumva rero ko abantu bagira ute bibiriza ubusa kandi nyamara baba bafite ibibazo byabo bakagombye kwikemuramo cyangwa gukemura cyangwa kurwana nabyo ariko bakagiye kureba ibibazo byo bya mugenzi wabo utanababwiye ati muze mundebere ibibazo bimeze gukena byabo bitaboroheye ya muze hanyuma rero nkoko wari watangiye ari akantu twanyujijemo turavuga ngo turaza kukaganiraho hari saga imaze iminsi iri gutrendinga hano ku mihanda ikuvugwaho nundi mu nyarwanda kazi mu byukuri bitewe n'indangagaciro twari tukuziho ntago twebwe twakumva amagambo y'ibivuga kuri iyi mihanda cyane cyane ko abantu burya bashobora gukiramo montage y'ikintu twagira ngo tukwibarize niba ari ngombwa koko utubwire isi isaga koko ibi bintu koko n'uburyo twari tukuzi nibyo byabayeho cyangwa se niharabika ririho hano hanza urakoze burya iyi mihanda yacu yo byinshi iyo ibyumbwiye urakoze kuba ukimbajije ko wasanga nacyo cyane abazanye kuko ni mwayibonye ku nkoranyambaga sibyo ariko uko mwayibonye nayo niko nayibonye nabanje nyumva ku mugabo cyangwa umusore witwa Noheli n'uje bora bashyize hanze noneho aho byabereye nge simaze ariko mu byukuri bahise bamagati dore ikigano tukuvuzeho n'umubyeyi witwa Angelique ayo makuru se mwakwiheye ati twe turi hanze amakuru turafite ati rero tubishyize hanze nunabyumva ntuzagira ikintu uzakivugaho ahubwo we uzahabwa ntikagiye nankuru nabaha niko gato yanjye Nanjerike ntacyo nacyo imidufitanye dufitanye ikibazo cyacu gisanzwe cyo mu kazi ariko nta ibibazo biri dufitanye nge nawe sibyo se noneho icyo kiba kiratambutse noneho uwitwa Juste ukuri nyako nawe nimugoroba ahita akinyoherereza noneho cyaje arakabarore yewana uriya mubyeyi cyamuvuze nanjye kiramvuga noneho ngira agahinda urumva abanyamakuru nk'amwe rero iyo mbonye ibintu byose mabigarandisa kandi njye mumpamagaye njyewe mukamumagara njyewe na Angelique ntekereza ko ibyo bintu bitaba gutyo amagambo ntabwo yameze gutyo ariko mwebwe murabigarandisa mukabigira birebire kandi atena kubiri ariko nanjye nagize ikibazo cya Angelique nanjye nacyumvise nawe ari kuvuga ku ikaze TV
kade TV ndagiye kumva numva ariko banyura ikiganiro yatanze kuri kade TV kwitwa Pasta Claude noneho nose aje kese nawe ari yanditse kweli urumva ibintu yavuzemo byanti yagahinda keshi gusa nange asa numvugamo kandi amarabika kandi ngeza ko ibinyamakuru byaciyeho bimuvuga cyangwa se nawe bwo yivuga ntaje muri yigeze bigeze livampo kandi nta n'umunyamakuru ubigeze bimba ni umwibaje bwa mbere yes rero ngewe nta makuru nabaha iyo kuvuga ngo ibi nibi nibi oya oya uranje ko twarakoranye ndi manager we imisi twamaranye bigeze wenda tutashe gukorana neza uko byagakwiriye ariko ntago tujye tujya kwiyandika ngo tujye ku social media ariko cyarangaje ruko yabivuze yabivuze pe anange anamvuga arambarabika avuga ibidafututse avuga ibyo nange ntumva ahubwo natekereje se nzamusange abwira ukuntu yabitekereje cyangwa se njye muri RIB byose nabitekereje niba umuntu akuvuze utamuvuze cyangwa tugeza kwenda ko hari ikinyamakuru agusubizamo umva atarwara kuko njye n'ubusi yavuze atari byo ubona ari iyihe mpamvu yashatse kugira ngo ajye kwiyandarika no kukwandarika ubona byaraturutse kuki njye ntabwo habe tuzaga mu gihe mazi icyo nzi nuko dufitanye urubanza nicyo gyewe nzi urumva rw'imikorere n'imikoranire ni icyo niba wende baravuga ati wenda ateka amahare wenda bimeye kugenda gutya ariko gisinzi impamvu yabikoze kandi ubundi ibyo namuregeye ntabihuriye nibyo yavuze kuri social media twabonye kuri social media avugamo ibintu bitandukanye avuga no kugera no ku mwenda w'imbere wakoze ku ikariso tugeraho twumva ngo mwasohokeye ahantu hanaha kandi mu by'ukuri tuzi neza ko ufite urugo ese ntangaruka byaba byaragize ku rugo rwawe umuryango ukimara kumenya ibyo bintu ngo wasohokanye n'umugore w'abandi ukora ku makazi we ku gitiki kugira ngo ajye kuvuga ayo magambo hari abone ari impamvu yabikoze kugira ngo wenda arebe ko njyewe wenda ibyo dufitanye cyangwa se njye nabireka ku ruhande rero rwa famiye yanjye yo nayo yabimenye sibyo yabimenye kuko n'ubundi iyo bisohotse nayo mbikira opini nkayumvisha sibyo ariko nange muri bakuru uriya mubyeyi rwose yarampararitse cyane uvuga ngo yavuze ngo nagiye ngo ku ikariso ye warango ngo namuterese ese gutereta izo ko ari mvugo rusange urumva aho rwose mubiganiraho kereka byibuze afata wenda twafashe ku gitanda badufashe ku gitanda wenda akagana ayo mafoto sibyo nabyo gwabika byo hari impamvu yakoze kugira ngo wenda arebe ko ibyo muregaho wenda ari cyo yahungabanye ko kurigera ku byahinduka akantu gato nashaka kongeraho wenda madamu amaze kubyumva cyangwa amaze kubibona kuri social media yabyakiriye gute reaction yose urya rero abadamu nabo ashaka kubyumva yanabyumvise ariko si nta kintu aranyereka ngo ambwira ati yewe tega nubasha ari no kubyumva nta kintu arambwira ati rero umugabo wanjye dore oya uko mbizi uko nabyumvise nayo niko yabyumvise icyo nzi nuko yarazi ko n'ubundi nsanze nkwana na Angelique ibintu by'ibihangano twari dufatanyije ikintu cyitwa umutungo w'ibihangano nyarwanda nayo itubwiye tuba dufatanyije rero we hari yabikoze reka mbwize ukuri kuko ngira bitekereje iruhande rwanjye buriya twari dufite amasezerano y'imyaka ibiri imyaka ibiri rero harasigaye amezi niba ari icyenda niba ari icumi none kugira atekereje yavuze ati hari reka ntegeze ayo myaka ibiri ishirire wenda mubwere siziye gukorana nawe kandi akiyibagiza ko dufite amasezerano sibyo yuko hari ibyo tubahirije nicyo cyatumye n'ubundi njya kumurega mu buzi sibyo se
yakonga munzi kuko amasaza twagiranye ntabwo ugeza yubahiriza sibyo nta kindi kindi to speciale nicyo cyonyine none ahubwo arifuza kuba yagusenyera kuko byanga bikunda niba nawe yarubatse nuko urumva ngo ibyo byose ntabanye neza n'umugabo we nubwo divorce itarabaho byanga bikunda arashaka kukwinjira mu kintu nawe cyo kugira ngo agusenyere ku mudamu nange ndu mudamu mvuga umugabo wange aravuga ibyo bintu byanga bikunda byatusha ku mutima wange nanatekereza byinshi byanga bikunze bikuvunika nawe uri umubyeyi byanga bikunze niyo ntego yarafite sibyo se yes cyane rwose ariko ntago apfa gusengera urugo rwubatse rukomere ntago byakunda ntago byakunda reka tumuhamagare twumve niba uko yewe uko nzaye na madamu wanje cyane ko anabana ku muzi yes tatuziranye reka tumuhamagare twumve niyo tugira imana arita ba telefone ubajerike twumve nawe ibyo atubwira niba dufata niba dirute kuri ibi bintu bimaze iminsi bimuvugwaho na Pajani cyangwa se muzehe skitu skitu Jerome skitu yenda nguvuga papa wanjye mwizina yemeye kuba papa wanjye nibyo rwose telefone yawe se kombone bizanye oya njyewe narabyumvise ako cyukiraho tuzamuhamagara umuntu wenda abashije kubunga cyangwa wenda umuntu akamuhamagara nubwo wenda bigeze ahantu hakomeye wenda umuntu akamuhamagara nawe akaguhamagara wabyemera cyangwa mukicarana mu kiganiro reka nkubwire icyo kintu hari benshi bajya bakimubwira akabyanga noneho nge nasaba ikintu kimwe nge ntago nanze ko twabara ngo tubiganireho cyangwa se batwunge ariko kinavuze ngo ntabwo nahora n'umurongo ngo twiyunge nabanze yateri ntambwe aba okada nabanze ampa amafaranga sibyo se niba ari miliyoni zingahe ndimo nabanze avuga ati bufashe 500 sibyo noneho icyo gihe nanjye nakwijyana ese ko umpa 500 ufite ubushake bwo twiyunga amafaranga asigaye twice tubishye mu nyandiko hanyuma ubwivuza nyishyura ntacyo ngiye naho nacyo ariko rero yashatse nyine kubiremereza uko tumuhamagare twumve ko twayifata biba byoroshye byo ntabwo byoroshye muri iyi minsi ni danje aca amasara ahubwo usa nk'umukeye cyane kabisa kubera ko yumvikana niyo atari intambwe byibura akaza umuntu akanabiganira kuko ikibazo arakizi iyo ava ati rwose muzehe niriwe aca inyuma ngo ajye guharabika ariko muzeho nta kibazo ufite byoroshye wumva ko nta kibazo cyo gihe mfite rwose ngo umuntu uvuga ati nubwo yamama cyo ariko nkabona ko afite ubushake cyo gihe mfite n'ubundi twabikoze ku bushake kubwumvikana rwanyu nawe nta kindi kindi twumve tigoyo tugerageze tigo nayo irimo kugira twumve ko icamo iciyemo Airtel ntabwo ikiri tigo na Airtel Allo? Allo? Angeli uraho? Uraho. Uri kuvugana n'umubyeyi bita Jane. Twifuzaga kuganira nawe kujyana akaganiro nawe gatoya. Ariko turi mu kiganiro kuri Jane na Bertrand. Kubijyanye n'inkuru tumaze iminsi twumva navuze nti nk'umudamu mugenzi wanjye reka tuganire numve byibuze mugire n'inama cyangwa se tuganire tujyane ikiganiro gitoya. Hari ikibazo? Ikibazo cyacu kiri mu rubanza rwatangiye ejo. Amakuru namwe ashoboka ushobora gutangaza nk'uko tutaremeza umwe muri twe atararenganurwa nta yandi makuru mfite. Nta yandi makuru ufite? Ariko basi ibyo watangaje ni ukuri muraza kwihangana nta kintu mfite cyo kuvuga
kintu ufite cyo kuvuga uburyo tatubwira byibuze n'ibi akantu gato nta muntu ari we ntawe mere kuvuga none se ari nange ntawe mere kuvuga kubera ko kibazo cyacu kiri kurenganurwa n'abayobozi twebwe rero ngo twatugiye kwiburanira kandi twinjiye mu nkiko none se muhuye mutiriwe mwinjira mu nkiko mugahura mukaganira byibuze mukagira ibyo mwumvikana nawe mutiriwe mujya mu nkiko hari cyo bitwaye reka nguhurugero rutoye reka nguhurugero ruto sibyo nubwo yaba yararese sibyo kandi n'umudamu mugenzi wawe kandi ubwo ninkugira iyo nama umenye ko mfite wenda impamvu nkugira iyo nama tuganirije skitu sibyo akemera ko byibuze hari amafaranga makeya wamwishyura ashoboka ariko mukaniyunga hari cyo byabitwaye ukamwishyura make ufite wenda ndi mukazagirana inyandiko yuko uzajya ugenda umwishyura ari cyo ariko disi nkiko nazo zijya zikigikira ko abantu babanza kwiyunga kubera icyo umuntu wese uri kumbwira ari kumbwira kwishyura amafaranga mwishyura ni ayahe mafaranga nishyura ariko kiri kuyobora noneho ntayo rata yange ni amakuru mfite yo gutangaza rwose kubera ko urubanza rwacu ruri mu bayobozi nta makuru ngeze mfite nta kibazo mama ni uburenganzira bwawe bwo kudatanga amakuru nabwo urabyemerewe sawa ugubwe neza kandi pole kuvuga byo gusebanya ahubwo urashaka kwiyunga abishatse ko duhura cyangwa ngo nuko yohereza amasezerano twagiranye ayubahirije rwose ntacyo nacyo bifite kuri we urumva anahakana ko nta mafaranga ariko bw'amasezerano ahari nta kibazo buri ubuyobozi buzabarenganura kuko dufite ubutabera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda burakurikirana bugasesengura ikibazo rwose turategereje natwe yego yego kandi wihangane umuntu ugushora mu manza burya ntago biba byoroshye burya umuntu akagushora kujya kuburana guhagarara uburana burya birababaza bitesha n'umwanya yeye nta kibazo ariko ibintu byaje ubutabera buriho kandi buzaturenganura yego urengana wese niba ari njyewe niba ari we kandi aba barizeranye gusa bagakorana biba bibaye bibi ni byiza kugira amasezerano byo rata kuko birafasha cyane kandi biba byiza ikibazo rero ndumva ndumva rero nanjye nta kindi nakongeraho nta kindi ufite wakongeraho nta kindi nakongeraho uretse gushimira sinzi niba hari ikintu wenda yakongeraho njye nta kintu yongeraho gusa ndabashimye kubera ko wenda muje kumva aya makuru umwere mwese ku nkoranyambaga iyi mihanda ibigira ibintu byinshi ariko kuba muteye ntabwo mukaza kumbaza ntabwo najya ntacyo mbatangarije ikibi ni uko navuga nakoze iby'umuntu cyangwa mvuga ibitari byo ntacyo mvuga kibi ntacyo icyo ndeba twavuye mu rukiko ejo batubwira ko buri wese agomba gusebya undi kandi simusebeje mvuze uko ibintu biteye uko mwimbajije nawe niba mbaje nk'umusenya wowe ugaragaje ko ushaka ubwiyunge cyane rwose ariko wowe ntabwo aramutse abyemeye akora ibyo twasezeranye nta kibazo nahora nakikuriye rwose ntabyubahiriza neza cyane wowe akomeje gushaka iby'inkiko nta kibazo eee n'ubundi se ko ari njye wareze kandi hari kubabaye tabe ntabwo wajya kurengera iyo nabikoze rero ko ari igihe wari ubabaye kandi niyo ugiye mu rukiko n'ubundi babanza bagashaka ko babunganisha uruhande rwe nawe ibyo wakoze twagushimira sinzi niba wabwira abantu nawe wenda cano yawe uzaho ibiganiro kugira ngo bajye bakomeza ahubwo natwe tukazagusura cano yanjye yo ngira ngo sinzi ni shyashya ntabwo iratera imbere nk'izanyu ariko yitwa Skitu TV
ubwo rero muzamfasha izamuke nta kindi navuga tuzagufasha kandi nawe tuzaguha ikiganiro plutôt nta kibazo yego kandi urakoze cyane Imana iguhe umugisha murakoze turagushimiye cyane kandi tubivanye ku mutima urakoze Bertan n'umufasha wawe urakoze ko munganye muganye hano iwacu kamaje kumbaza uvuze ibiriho ariko ntago ntawe nsebeje nta nubwo ari nibyo twaganiriye gusa ariko ikiriho cy'ibyo bintu byaragukomerekeje kandi birumvikana ariko humura dufite Imana igirenganura kandi birarangiye birumvikana ako muhumure dufite Imana mu ijuru ya rero bakunzi bacu abana dusoreje hano dukomeza kubashimira mukore subscribe mukuri mushyigikire na Skitu TV awe mushyigikire kandi numubyeyi wacu nawe turamukunda nawe aradukunda kandi namwe arabakunze n'abakunzi bube nabo baradukunda n'abacu bose baramukunda murakoze cyane rero murakoze cyane ciao ciao